Ndabasuhuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, amazina yanjye ni Ingabire Clemence. Ikiganiro ni cya kindi umutsima w'ubugingo. Imana ibahe umugisha. Imana itugirire neza twese uyu munsi. Okay, Imana ifungura amatwi yacu kugira ngo dushobore kumva ubutumwa bwiza uyu munsi iduteguriye. Hanyuma uyu munsi rero icyo tugiye kwigaho noneho ni ugukweta ubutumwa bwiza. Kuba ufite ubutumwa bwiza ariko bumeze nk'inkweto twambara mu birenge. Nibyo tugiye kwigaho none. Reka dusenge dusaba Imana kubana natwe. Data muremyi wa byose, mu izina rikomeye rya Yesu, ubwoko bwawe data buja duhanze amaso yacu kuri wowe. Wowe uwagambiriye kuva kera ko abantu bose bamenye ubutumwa bwiza kugira ngo bakizwe, mucunguzi wanjye. Aho niho tugeze databuja kugira ngo tumenye ubwo butumwa bwiza kugira ngo dushobore gukira mwami wanjye, kugira ngo dushobore kugira ibyo birenge kandi dushobore kukweta izo nkweto mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Ndasenzera nk'inginga kugira ngo umuntu wese wumva iri jambo, mwami rimukorere deliverance, ricagagure ingoyi zose zo kuyobywa no kuyoba mu buryo bwari bwo bwose databuja. Ibyari byose by'amadayimoni yubatse azanywe nuko kuyoba ko mu buryo bumwe cyangwa ubundi, reka bisenyurwe kano kanya n'ukuri k'ubutumwa bwiza mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, kugira ngo mwami dushobore guhagarara mu kuri, tubohorwe n'ukuri, tugendere mu kuri, twamamaze ukuri mu izina rya burikomeye. Data uko kuri k'ubutumwa bwiza mwami w'abami, ndabikwinginge databuja wera kugira ngo uwo mucyo ube kuwumva wese, hanyuma murikirwe kandi abohorwe, bisabye mu izina rya buryera Yesu Kristo, amen. Okay, ndababwiye narimaze kubabwira nti icyo tugiye kwiga ni gukweta ubutumwa bwiza. Ni ijambo dusanga mu Befeso igice cya gatandatu umurongo wa 11. Ni umurongo wa 15 ufite. Umurongo wa 15 niho dusanga iryo jambo. Nuko jyewe ndahera ku murongo wa 11 kugira ngo nse nk'uwiyibutsa ibyo nimaze kuvuga twari twarize mbere. Ibaruwa Paul yandikira itorero rya Befeso akavuga ngo, mpereye ku murongo wa 11 nk'uko ndababwiye, haravuga ngo mwambare intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Kuko tudakīrana n'abafite amaraso n'umubiri, ahubwo dukīrana n'abatware, n'abafite ubushobozi, n'abategeka iyi si y'umwijima n'imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru. Nuko rero mutware intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe gukomera ku munsi mubi, kandi murangije byose mubashe guhagarara mudatsinzwe. Murongo wa 14, muhagarare mushikamye mukenyeye ukuri, mwambaye gukiranuka nk'icyuma gikingira igituza. Murongo wa 15 ariho tugiye kwigaho none, mukwese inkweto arizo butumwa bwiza bw'amahoro bubiteguza, amen. Yesu bahe umugisha. Iryo jambo ryo tugiye kuganira muri no minota twiga kuri uko gukweta ubutumwa bwiza. Reka duhere kuri iryo jambo ubutumwa bwiza tutarajya kukirebana no gukweta. Ubutumwa bwiza ni iki mbere na mbere? Ubutumwa bwiza aribyo Bibiliya yita la vérité de l'évangile, ukuri k'ubutumwa bwiza. Ufite ubutumwa bwiza ni ubuzima bw'umwami Yesu. Nicyo ngicyo, ni ubuzima bw'umwami Yesu. Muri ubwo buzima bw'umwami Yesu hakaba harimo ubuhanuzi bumuvugaho, uhereye mu gitabo cy'itangiriro ukageza mu gitabo cy'ibyahishuwe. Ubuhanuzi bumuvugaho ni ukuvuga ngo ntabwo Yesu tumusanga mu isezerano rishya gusa, ahubwo tumusanga mu isezerano, ubasha kubwiriza Yesu udakoresheje isezerano rishya, akoresheje isezerano rya kera. Niyo mpamvu Yesu yigeze kubwira abafarisayo ati mwirwa murondora mu byanditswe mushaka kumenya ubugingo bw'iteka, kandi ibyo byanditswe nijye bivugaho, none mwananiwe kunyizera. Mwibuke ko icyo gihe batari bakabonye Nouveau Testament, isezerano rishya, bari bafite irya kera. Yesu yexpectinga ko bakabaye bamubona mu byanditswe by'isezerano rya kera. Ni nabyo nabigishwa mu mwami Yesu babonyemo barabitwandikira babikuye mu isezerano rya kera. Niyo mpamvu usanga isezerano rishyashya riba ririmo ibya kera biba byabaye quoted, bakavuga bati nk'uko Yesaya yari yarabihanuye, nk'uko ni ukuvuga ngo bakimura ibyanditswe byo muri za Zaburi bakabyerekana mu isezerano rishya ukuntu bisohora. Ni ukuvuga ngo
Ubutumwa bwiza ni ubuhanuzi buvuga ku mwami Yesu ubwe bukamuvuga uko ari bukatanga imico ye na gahunda byose bukamusobanura uwo ari we nka Yesaya muvuga ati ni Imana ikomeye ni igitangaza utwari kubiri ku bitugu bye bati ne Emmanuel ni muri ubwo buryo hanyuma bakavuga misiyo ye ikimuzanye ikizaba kimuzanye icyazabagambiriye gahunda Imana yagambiriye ibyo nibyo nabyo bigize Bibiliya nta n'ikindi kigize Bibiliya hanyuma ikindi gikurikira ibyo noneho ukareba noneho uko byasohoye n'ukuvuga ngo uhita ubibona muri Nouveau Testament mu isezerano rishya hanyuma noneho rero ugasoza ureba uko byakirwa muri twebwe kuko ntabwo ari igitabo cy'amateka kugira ngo abantu babikuraminge mu mutwe babifate mu mutwe ahubwo nibirebana n'ubuzima bwacu uko bigomba gusohora ubwo buzima bw'umwami Yesu busohora muri twe ngubwo ukuri ku butumwa bwiza. Okay, reka nse nk'uwisobanuraho cyane nkoresheje ibyanditswe kugira ngo ushobore kumva. Iyo usomye mu Bakorinto ba mbere ku gice cya 15 umurongo wa 3 ukageza kwa 4 Paul aba arimo asobanura aba yahereye mbere arimo ashwana n'abantu bagore ku butumwa bwiza noneho yarengiza gasobanura evangile icyo ari cyo kugira ngo uyu munsi tushobore kubimenya tumenye ubutumwa bwiza ni iki noneho rero akababwira eka mpere ku murongo wa 3 aravuga ngo muzi yuko nabanje kubaha ibyo nange nahawe kumenya yuko Kristo yapfiriye ibyaha byacu nkuko byari byaranditswe aha umurongo wa 4 agahambwa akazuka ku munsi wa 3 nkuko byari byaranditswe nanone akabonekera Kefa maze akabonekera nabo 12 urumva arimo aravuga ati yewe na Yesu aza I was not there ntabwo nari impari nge nari impari ariko sinari mu bigishwa b'umwami ndetse yaramaze no kuzamuka mu ijuru yarapfuye yarangije misiyo yari muzanye ngewe nari nkihari nkitoteza abantu murabyibuka ko yari yarasiste ku rupfu rwa Stefano afashije abantu imyenda abamuteraga amabuye abyapruva yishimye cyane akomeza kuravaje itorero murabizi ko ariho Yesu yamusanze akamwihishurira Paul wari Sawuli agatangira kumukorera ari Paul noneho rero hano arimo aravuga ati rero ati muzi yuko nabanje kubaha ibyo nange nahawe kumenya rero ibyahawe kumenya yabikubiye mu magambo abiri nuko twabonye amagambo menshi na magambo abiri avuga ko ibyo yahawe kumenya nta bindi ni ukumenya urupfu rw'umwami Yesu hanyuma nizuka rye urupfu rwe rugahamywa nuko yahambwe kuko ntabwo wahamba umuntu muzima hanyuma izuka rye naryo rigahamywa nuko yabonekeye abigishwa ngo akabonekera n'abandi bantu 500 uze kuyisomera usome byose uko bivuga urumva ubutumwa bwiza nta kindi n'ukumenya ko Yesu yapfuye yarinde upfa ntabwo yapfuye nk'uko abandi bantu bose bapfa yarinde yari Imana hanyuma yapfuye kubera iki yanabisobanuye ko yapfiriye ibyaha byacu yarapfuye yapfiriye ibyaha byacu kugira ngo dushobore kubaho mu buzima arazuka kugira ngo natwe tugendere mu buzima bw'ubuzuke vana ngubwo ubutumwa bwiza ni ukuvuga ngo ubutumwa bwiza dusubiye hari inyuma haruguru icyo twavugaga ni ukuvuga ngo ku buhanuzi bumuvugaho misiyo ye yari iyo ngiyo kugira ngo apfe hanyuma azuke ariko byabikoreraga iki kugira ngo twebwe dushobore gupfana nawe kuko twari twarakoze ibyaha twese twa dupfuye kandi tuzapfa buheriheri yazanywe no kugira ngo dupfire muri we kugira ngo nanone dushobore kuzukira muri we tubeho mu buzima bushyashya abisoba banuraho hano nanone mu wundi murongo umwe nawo ngiye kwireferaho mu Bakorinto ba kabiri gice cya 5 umurongo wa 14 n'uwa 15 naho ni Paul ubu wandikiye n'urwandiko rwa kabiri aba yandikiye Abakorinto akababwira ngo urukundo rwa Kristo ruraduhata kuko twemejwe twabaye convinced ntabwo ari kuvuga ngo twahatiwe kwemera kuko twemejwe yuko nk'uko umwe yapfiriye bose ariko bose bapfuye kandi yapfiriye bose kugira ngo abariho be gukomeza kubaho kubwabo no kuvuga ngo umwe yarapfuye Yesu Kristo apfuye bituma apfira bose kuko yavuze ngo ubwo azajya ku musaraba azireherezaho abantu bose no kuvuga ngo ubwo yapfuye hariya
yarapfiriye bose cyangwa bose bapfanye nawe kugira ngo abo basigaye bariho rero abazasubira kubaho abo bose bazasigare bariho batariho ubuzima bwabo ubwabo ahubwo babeho kubw'uwo wabapfiriye akanabazukira niko passage ivuze reka nongere nyisubiremo aravuga ngo urukundo rwa Kristo ruraduhata kuko twemejwe yuko nk'uko umwe yapfiriye bose ariko bose bapfuye kandi yapfiriye bose kugira ngo abariho be gukomeza kubaho kubwabo ahubwo babeho kubw'uwo wabapfiriye akanabazukira ufite ayo magambo niyo Paul ajya yilustra yabwira abagalatiya ababwira abaho ubuzima ubuhamya ku buzima bwe bwite ku buzima bwe bwagabwo bwo gukizwa bw'agakiza bwo kumenya umwami Yesu muri temonyaje abaha mu buhamya abaha iyo usomye igice cya kabiri cy'abagalatiya ku murongo wa 20 akababwira ati rero ati nabambanywe napfanye nabambanywe na Kristo ubu rero noneho ntabwo jyewe nkiriho kuko jyewe wa kera Sawuli yarabambwe ubu rero uri hubu ntabwo ndiho nkiriho ubuzima bwanjye bwite ahubwo ndiho kubw'uwambambiwe n'ubuzima bwa Kristo nibwo buri muri jye ntabwo nkikora ibyo nshaka ibyarindamu yanjye byahindutse igihombo kubwa Kristo ntabwo nkikora ibyo nishakiye kubera yuko ntakiri uwanjye ngo nigenge ahubwo nsigaye nkora ibyo wambambiwe kugira ngo mbeho ubuzima bwe muri jye ngiyo nguko kuri ku butumwa bwiza voilà uko niko kuri ku butumwa bwiza hanyuma iyo akaba ariyo message la vérité de l'évangile niko kuri ku butumwa bwiza kugomba kubwirizwa abantu bose hanyuma noneho ubwemeye rero ubu butumwa bwiza akabwakira akabugenderamo nk'uko bivuze noneho akora ikindi kikurikiraho kitwa noneho gukizwa ko gukizwa nuko warakiriye message warakiriye ubutumwa bwiza nuwakiriye message ya evangile wakiriye ukuri k'ubutumwa bwiza iyo umuntu yakiriye ukuri k'ubutumwa bwiza atari kukwakira mu matwi ahubwo akakwakira mu buzima bwe arakizwa hanyuma ibyo rero tuzabyiga kuri casque ku ngofero y'agakiza ubu turacyari ku nkweto y'ubutumwa bwiza ni ukuvuga ngo ni ukuri uko kwakabaye ukuri k'ubutumwa bwiza bikaba bira ni ukuvuga ngo ushobora kuba uyu munsi umuntu ashobora kugarukira ku kuri akaba arabwizi ariko kuzabishyira mu bikorwa ngo yambare ingofero tuzayigaho ntabwo turayigeraho akaba ingofero nayo yambaye ariko atari uko ayobewe ubutumwa bwiza atari uko ayobewe ibirenge n'inkweto ibyo ngibyo akaba arabizi urumva ko ni ibintu bikurikirana nta muntu rero ushobora kwambara ingofero niyo mpamvu uku nguku izi ntwaro Paul yagiye azikurikiranya bifite umumaro cyane nta kuntu ushobora kuba wakwambara ingofero utazi inkweto utazi ibirenge utazi inkweto z'ubutumwa bwiza ni ukuvuga ngo ugomba kubanza ukamenya inkweto kugira ngo wambare kasike nziza wambare ingofero nzima ikomeye ituma udashobora gukubitwa n'ikintu na kimwe mu mutwe wawe uri protege ibyo tuzabyigaho tugeze kuri kasike ya salut y'agakiza ariko ubwo ngubwo murimo murabyumva ni ukuvuga ngo uku kuri k'ubutumwa bwiza kukwiye kuba kuri mu mitwe mu mitima mu buzima bwuzuye bw'abavuga ubutumwa bwiza namwubwa bumva kugira ngo bashobore kuba ari bwo bumvira batozumvira ikindi kintu kitari bwo bakazumvira ikindi kintu bakaba baragendeye ubusa bakaba barirukankiye ubusa reka dukomeze aho ndi buhagaruke nari ndimo nsobanura mwibuke n'ugukweta ubutumwa bwiza n'ukuvuga ngo rero turangije kukirebana wa murongo twasomaga wa 15 wavuze ngo mukwete inkweto arizo butumwa bwiza bw'amahoro buteguza n'ukuvuga ngo nari mvuze ku butumwa bwiza bw'amahoro hanyuma hasigaye kugira ngo tumenye kuki bukwetwa kuki bagambara nk'inkweto reka tukomeze okay ikintu cy'ambere cyambara inkweto mwarabizi ko icyambara inkweto bazambara ku birenge tujye kwifashisha imirongo ivuga ku birenge yo muri Yesaya hari Yesaya ibice 52 7 ndi buhuze no mu Baroma 10:15 ntagombye kuwusoma ndawukotinga kuko nabo barakotinze namwe ni kuvuga ngo ni
nibyanditswe nibyo bimuye kuva muri Yesaya ha hanyuma turarebana na hum kabiri umurongo wa mbere bivuga kimwe ofet hanyuma haravuga reka mpere muri Yesaya bice 52 umurongo wa 7 haravuga ngo erega ibirenge byuzanye inkuru nziza uzanye inkuru nziza cyangwa uzanye ubutumwa bwiza selon translation zimwe ibirenge byuzanye inkuru nziza byuzanye ubutumwa bwiza ngo ni byiza ku misozi akamamaza iby'amahoro akazana inkuru z'ibyiza akamamaza iby'agakiza akabwira Siyoni ati Imana yawe iri ku ngoma biba byatangiye muze kuza gusoma iki gice cya 52 avuga iby'igicumuro cya Isirayeli ariko n'uburyo Isirayeli igiye gutabarwa cyangwa amahanga yose si yose igiye gutabarwa kubwo habonetse umucunguzi aya magambo rero abavuga kuri Yesu ntabwo abavuga ku bantu avuga kuri Yesu kuko ari we niwe wazanye ubutumwa bwiza nta wundi wabuzanye n'ukuvuga ngo niwe wazanye iyo message kuko message si amatwi ubunze ubutumwa bwiza n'umurimo wabereye Karuvari rero twebwe tuwuvuga ari ubuhamya bwa Yesu Kristo turimo twamamaza bufite imbaraga zo gukiza tugahamya umwami Yesu tugahamya uwo murimo wabereye Karuvari ako ntabwo ari twebwe twawubyaye ahubwo wawubyaye n'umwami Yesu niwe wabukoze niyo mpamvu rero ari we message zose zirebana n'ubutumwa bwiza niwe zishinga ngiyeho twebwe tukaba bahamya bazo noneho rero hano Yesaya yarabrebye abona Kristo aravuga ngo ibirenge byuzanye inkuru nziza ni byiza ku misozi ngo akamamaza iby'amahoro akazana inkuru z'ibyiza akamamaza iby'agakiza ngo akabwirira Isiyoni ati Imana yawe iri ku ngoma niho kuri uyu murongo niho iyo dusomye mu Baroma igice cya 10 umurongo wa 15 ariho Paul ajya atangira abwira Baroma akabwira ati se atumuntu yakizwa te ati abantu bakizwa gute ntawe wababwirije bakizwa gute ntawe wababwirije n'ukuvuga ngo ntabwo gukizwa kugira ngo bambare ya ngofero y'agakiza gasaba ko hari ubabwiriza ariko kubabwiriza nabwo ntabwo ari gupfa kuvuga ibyo umuntu yishakiye ngo afate bibiliya asoma aho ashaka abyinterpreta uko ashaka ntabwo ibyo ngibyo bihesha agakiza noneho agakomeza akavuga ati se abantu bakizwa gute ntawe wababwirije noneho akongera akavuga ati none se umuntu yabwiriza te atafite message atahawe ubutumwa adafite mesaje nyakuri kuko hari mesaje itanga ingofero y'agakiza ariyo yiyinavugaga mu kanya yo kuvuga Yesu uko ari akavuga misiyo ye nk'uko iri nk'uko bibiri bitubwira ukuri k'ubutumwa bwiza ati rero nibyo ngibyo abagomba kuvuga abikurikiranya avuga ati abantu babwirizwa bakizwa gute ntawe babwirije ati none se babwirizwa nande kandi ntawe atumwe ntawe nta muntu watumwe uwo se yaba yatumwe se yaba yabonetse ate kandi nta message yabonetse n'ukuvuga ngo agenda bikurikiranya kuko hariho ukumenya guhabwa ukuri k'ubutumwa bwiza nawe kandi ukaba umwizerwa wo kubutanga hanyuma wabutanga ubwakiriye nawe ukaba umwizerwa wo kubufata hanyuma ashobora gukizwa nibyo Paul ajya abwira Timoteo akamubwira ati ibyo wanyumvanye imbere y'abahamya benshi muri Timoteo wa 2 igice cya 2 umurongo wa 2 n'umurongo woroshye kufata cyane ni 2 Timoteo wa 2 igice cya 2 umurongo wa 2 ibyo wanyumvanye imbere y'abahamya benshi ubimenyesha abandi bagabo bo kwizerwa nabo bazabimenyesha abandi bo kwizerwa rero umuntu agomba kuba umwizerwa wo guhamana uko kuri k'ubutumwa bwiza reka wumve ahandi bibiliya ivuga kuri bibirenge ngiye gusobanuraho mu kanya ni muri Nahumu igice cya 2 murongo wa mbere bijya kuvuga kimwe naha muri Yesaya haravuga ngo dore mu mpinga z'imisozi amaguru yuzanye inkuru nziza akamamaza iby'amahoro Yuda we komeza ibirori byawe byera higura imihigo yawe kuko umunyakibi atazongera kunyura iwawe yatsembweho pe urumva ni wa murimo bibiliya ivuga ngo icyatumye umwana w'Imana yerekanwa ngo nukugira ngo amareho imirimo ya Satani urumva naha ngaha barimo baravuga kuri Yesu ariko bagakura reference kubirenge ari byo byuzanye ubutumwa bwiza reka dukomeze kugira ngo tuze kumva ibirenge aho ngaho niho hazingiye ukuri okay
ibirenge ari byo byambara inkweto kuko inkweto twamenye batubwiye inkweto izarizo ko ari bwa butumwa bwiza bwo gucungura abantu reka twirefere ku wundi murongo nje nkasobanura wo muri Rusi turebe muri Rusi reka ndebe umurongo munyihanganireho gato mpagere muri Rusi igice cya kane Rusi menye ari igitabo mutajya mukunda gusoma Rusi igice cya kane ndasoma umurongo wa mbere ngeze kwa karindwi nihuse ariko menya ni byinshi cyane voilà Rusi igice cya kane reka nsome nihuse okay Bowazi ajya mu marembo y'umudugudu yicarayo wa mucunguzi yavuze anyura aho aramuhamagara ati yewe mugabo nyura hano wicaraha arahanyura aricara Bowazi azana abantu 10 bo mu bakuru b'uwo mudugudu arababwira ati nimwicaraha baricara abwira wa mucunguzi ati no wamu yaragarutse yavuye mu gihugu kimowabu none arashaka kugura isambu yari ya mwene wacu Elimelek nashakaga kukubwira ko kukubwira no kukubikubwira no kukubwira nti uyigurire imbere yabicaye hano n'imbere y'abakuru b'ubwo bwoko nushaka kuyicungura uyicungure nutabishaka mbwira mbimenye kuko ari nta wundi wayicungura atari wowe nanjye ugukurikiye aramusubiza ati ndayicungura maze Bowazi aramubwira ati nugura cyangwa nucungura iyo sambu ya Naomi ukwiriye no kuyigurana na Rusi cyangwa kuyicungurana na Rusi umumuwabu kazi wari mukanya kwigendera gucikura nyakwigendera ngo uwo izabe gakondo ye murongo wa gatandatu wa mucunguzi aramusubiza ati ubwanjye simbasha kuyicungura kugira ngo ntagira ibyanjye ntangiza ibyanjye biragwa igendere ubucunguzi bwanjye igendere ubucunguzi bwanjye kuko ntabasha kuyicungura murongo wa karindwi ariwo ngiye kurangirizaho kera uyu ni wo wari umuhango w'Abisirayeli wo gucungura no kugurana kugira ngo byose bikomezwe umuntu yakweturaga inkweto ye akayihundi uko niko Abisirayeli batangaga umugabo uwo murongo wa karindwi rero niwo nitayeho cyane nukuvuga ngo yavuze ngo kera uyu niwo wari umuhango w'Abisirayeli wo gucungura no kugurana kugira ngo byose bikomezwe umuntu yakweturaga inkweto ye akayikuramo akayiha undi ufashe umurimo w'ubucunguzi uko niko Abisirayeli batangaga umugabo w'ibyo mujye mwibuka ko nta jambo na rimwe riri muri Bibiliya rizagwa hasi ridafite ni kuvuga ngo rihari riri ku busa niba ari n'umuhango bakoraga ufite accomplishment muri Nouveau Testament niyo mpamvu Yesu igihe yazaga yagombye gusohoza byose nk'uko byanditswe kuri we muri buka n'igihe yari ku musaraba igihe yavugaga ngo ufite inyota bakamuhereza ya vinegre y'umushari yari hari Bibiliya iravuga ngo kugira ngo ibyanditswe bisohore ibyavuzwe kuri we byose bisohore ni ukuvuga ngo yagombaga kubikurikiza nk'uko bihari kugira ngo he kuba ikintu cy'inzaduka kitahanuwe cyadutse mu byanditswe byera ngo bicange usoma ahubwo bibe ari ugusohora k'ibyanditswe kuko igihe cyose Bibiliya igomba gusobanurwa na Bibiliya urumva rero hano hari umurimo wo gucungura ushaka kumenya ibirebana n'ubucunguzi ubwo wasubira muri bya bitabo bya Pentateuque bya bitabo bya Torah bitanu kugira ngo ushobore kumva umurimo w'ubucunguzi uko wari uteye mu Bisirayeli ntabwo mbijyamo byajya kunyerereza okay ariko noneho hano hari ikintu kirebana no gucungura bagombaga gucungura gucungura kuko imirimo y'Abisirayeli ntabwo yaguranwaga burundu murabizi nukuvuga ngo niba uyu munsi jyewe ntafite gakondo yanjye mfite ubukene hanyuma umucunguzi wacu wa bugufi nukuvuga ngo ushobora kudusimbura umucunguzi wa bugufi akaba wa bugufi nukuvuga ngo kuko bagenda bakurikirana mu byiciro akaba rero ari buyifate
yarayifataga ariko akabazayingarurira hari yagarukaga mu myaka 7 kuko nabonye ibiguzi nkongera nkabigurura nkatanga ibiguzi yatanze ntongeyeho inyungu akansubiza isambu yanjye ariko noneho byarashobokaga yuko noneho naba nta nibyo mfite nyuma y'imyaka 50 nabwo yagombaga kugarurwa igasubizwa kwa wa wundi kuko ari we nyiri gakondo cyangwa se wayigurana nk'uko ngo nk'ahangaha hari aba badamu iyo bacungura isambu yari ya Elimelek kuko abahungu be murabizi ko bapfuye n'ukuvuga ngo n'ukumucungurana na Rusi kugira ngo abana Rusi azabyara kuko ari bo gakondo ari bo bafite gakondo yabo kwa Elimelek bakazaragwa ibya Elimelek niyo mpamvu Imana yagumaga ntahagomezaga kuba kept bakaguma kugarda buri bantu bose gakondo yabo bitivangavanze nk'uko mu bapagani kebwe ibintu byacu biba bimeze voilà okay imana idufashe kugira ngo tubyumve ntabwo byo nshaka kubitindaho cyane icyo nshaka gutindaho ni kirya kinkweto urumva rero bibilia yavuze ngo icyo gihe rero iyo umucunguzi ahaye droit d'autorité ahaye uburenganzira uwundi kumucungura gukora akazi ko gucungura uwabaga afite uburenganzira bwo gucungura ni uwabaga afite urukweto yamuhaga urukweto bisobanura iyo transaction kwa hawe autorité binasobanura ngo rero igihe rero wiyambuye umurimo w'ubucunguzi ukaba ubuhaye uwundi warakweturaga niko bibilia yatubwiye okay noneho reka duse nk'abarewa muri bibilia uko byagenze kugira ngo dushobore kubyumva kuko imana yatubwiye hariya ngo n'ugukweta ubutumwa bwiza reka tubanze turebe aha bikwetura turi bumenye no gukweta icyo bisobanura reka turebe kuri kaya Moïse ya Musa Musa agize atya Imana yamuhamagaye kuba tipe wa Yesu n'ukuvuga ngo ni wugiye kujya muri Egiputa gucungura Abisirayeli abakura mu buretwa bwa Farawo kugira ngo abazane muri gakondo ariko iyo ngiyo ni tipe ya Yesu kuko tuzi ko biriya ari igishushanyo cy'itorero rikurwa mu buretwa bw'ibyaha nk'uko biri bitubwira mu baro mu gice cya 6 bukurwa mu buretwa bw'ibyaha bumeze nk'uko kwa Farawo hanyuma bakinjira muri gakondo yacu ari mu mwami Yesu mu gukiranuka Imana yatugeneye none agiye gukora umurimo wa tipe w'igishushanyo gishushanya Kristo. Ni ukuvuga ngo rero mu by'ukuri uwo murimo uwo muhamagara afite umuhesha kwambara inkweto z'ubutumwa bwiza kuko niwe ugiye kuba nk'umucunguzi muri kiriya gihe. Ariko igihe ahuye n'Imana bahuriye mu kihuru cyakumuriro Imana iramubwiye iti kwetura kuko uhagaze arahera mu yandi magambo rekonesa autorite yanjye rekonesa ko ari je mucunguzi genyene ari nta wundi mucunguzi uhari nubwo wowe uyo ngutumye wowe ugenda wambaye inkweto kuko watumwe kuko umwambari wa shebuja agenda n'inkoni ya shebuja uragenda n'inkoni yanjye ariko mu byukuri umucunguzi nije nta wundi rero kwetura muri presence yanjye igihe uri imbere yanjye bwo ugomba gukwetura ariko nugenda imbere y'abandi kuko ari we mucunguzi ni wowe uzaba ukwese okay nimutabyumva muzambaza nzabisubiramo neza reka turebe muri kai kuri ka ahubwo mukuva ushaka kubireba ku gice cya 3 usomye umurongo wa 4 n'uwa 5 hanyuma turebe muri kai ya Yosua muri kaya Yosua Imana barimo bategura urugamba rwo kujya guhangana kujya kurwana Yeriko bateguye ingabo zo kujya kurwana ni urugamba rukomeye cyane bariye pasika barimo baritegura mu mwanya muto Yosua ahindukiye inyuma agiye kubona umugabo uteye ubwoba ngo muremure cyane ku buryo uyu mukapitene yarimo amureba abona ateye ubwoba bitumana namubaza ati se mbwira waba uri uwo mu bacu cyangwa se uri uwo mu babisha bacu kuko ari mu babisha bacu butwasarendinga noneho aramubwira atoya ati nge ntabwo ndiwo mu babisha atahubwo nzanywe aka kanyanje none hakubera ingabo z'Uwiteka umugaba n'ukuvuga ngo ubundi umugaba yari Yosua none harunduje kuba umugaba ni ukuvuga ngo rero uko ari wuje kubera ingabo z'Uwiteka umugabo kandi na Yosua ni ingabo y'Uwiteka n'abandi bose ni ukuvuga ngo Yosua aragomba kumuha komandoma mu gisirikare arahita ari umuha ubuyobozi nawe asarendinge yemerwe kuyoborwa nawe hanyuma noneho Yosua aramubaza ati none se jyewe urantegeka iki ndakora iki hagataho Yosua
Marayika w'Uwiteka aramubwira ati icyo ugiye gukora ni nta kindi, ugiye gukwetura kuko uhagaze arahera. Ugiye kukwetura mu yandi magambo, ugiye kwikuraho ubucunguzi, niwe wari umucunguzi wa Isirayeli muri kano kanya, rero ugiye kwiyambura ubucunguzi kugira ngo ubumpe kuko ni igihe cyose no kubacungura. Ugiye gukwetura kugira ngo jyewe abe ari jyewe uhamana autorite. Okay. Reka nkomeza nse nkubivugaho gatoya kugira ngo hari bikirageze kumvikana. Turebe muri kaya ya Yesu yoza ibirenge intumwa zose. Nabyo biri ndikamaze mbakotingire muri Yosua. Muri Yosua aho nari ndimo mvuga uri burebe ku gice cya audio reba Yosua gice cya 5 urongo wa 13 14 na 15. Hanyuma reka turebe abigishwa b'umwami Yesu igihe Yesu yabozaga ibirenge. Okay, Yesu araje ara uri buhere ku murongo wa 3 uni gice cya 13 urahera ku murongo wa 3 yese ku murongo w'10. Yesu rero ngo yabanje kumenya ko se amweguriye byose, nusoma ku murongo wa 3 no bavuga nuko uvuga ngo amenye ko igihe cye cyo kugira ngo yegurirwe byose ari we uba umucunguzi w'isi yose, ibintu byose bikizwe nawe. Hanyuma aca bugufi afata amazi asuka ku ibesani, akenyeza igitambaro yari yambaye, atangira koza intumwa ze ibirenge. Abantu kenshi barangiriza kukuvuga ngo ni sinya ya imirite, ngo ni kimenyetso cyo guca bugufi, ariko it's beyond, kubera ko Bibiliya isobanuzwa yindi, tugomba kureba icyo bintu byaba genekereza ukurikije ibyanditswe kugira ngo menye icyo byaba bisobanura. Noneho birenze rero guca bugufi, hanyuma Yesu aciye aragize atangiye koza ibirenge by'abigishwa be. Hanyuma arimo byoza, Petero aravuga ati rekare ati giye ntabwo ushobora kunyoza ibirenge. Ati giye Yesu aramubwira ati ntakogeje ibirenge ntaho twaba duhuriye. Petero aramubwira ati noneho rero ubwo rero uzanye ibyo koza, ntabwo giye wowe kwe kunyoza ibirenge noneho gusa, oza mu mutwe unyuhagire wese. Yesu aramubwira ati oya, ntabwo ibyo ndi bubikore. Ati kuko uwogejwe ibirenge abatunganye hose. Mu byukuri ukoze ubire byo mu buzima busanzwe, ubuse noze ibirenge naba noze mu kwaha. Ne, ntabwo wagira icyo yakinukara, waba woze ibirenge se mu mutwe ntuzagira imvuvu, ntugire imbyiro ku mubiri se. Urumva ko icyo yarimo avuga kiri spiritual, ntabwo turi bubyinterprete mu mwuka, ntabwo tujye kubyinterpreta mu mubiri. Icyo yashaka kuvuga ni ikiye. Ni ukuvuga ngo ibya birenge mwibuke nibyo bitwara ubutumwa bwiza. Bya birenge nibyo bigira bwambare inkweto, inkweto arizo zisobanura transaction cyangwa guhererekanya umurimo wo gucungura. Aba bantu Imana igiye kuba bigishwa n'umwami Yesu, niwe agiye kubatuma nk'uko abivuga muri mu Bakorinto bakabiri ku gice cya 5:20, akavuga ngo Imana yiyungiye natwe muri Kristo Yesu, irangije iduha umurimo wo kuyunga n'abandi. Bagiye gukora umurimo wo kwambara, ni ukuvuga ngo barimo barambika inkweto mu yandi magambo, cyangwa barimo barahabwa Yesu arimo arabaha urukweto kugira ngo bagende aribo bafate umurimo wo gucungura. Ni ukuvuga ngo Yesu ntabwo hari ya person ngo bari ubwiriza, ahubwo arimo arabwiririza muri bo, nibo tubona barimo bakora. Ni ukuvuga ngo bagiye kwambikwa inkweto. None rero ariko kwambara inkweto, ibirenge bigiye kubanza kuba kozwa. Mwibuke bya birenge byumanuwe ku musozi bisobanura Yesu. Kozwa nta kindi rero byasobanuraga, ni ukugira ngo ni ukwakira ubutumwa bwiza bw'ukuri, niko koza ibirenge. Niyo mpamvu yabwiye Petero, aramubwira ati umuntu iyo yogejwe ibirenge cyangwa iyo yakiriye ubutumwa bwiza bw'ukuri ahita aba delivre totalement, kuko uko kuri mumenye ukuri, uko kuri kuzababatura, uko kuri kuzababohora. Ni ukuvuga ngo kuba wamenye ukuri k'ubutumwa bwiza, ntabwo ukeneye kurwana n'iyindi dayimoni runaka, kuko ubwo butumwa ni kire ihagije, niba ari ubutumwa bwiza bw'ukuri, kugira ngo buzakubohore ku ngoyi iyo ari yo yose, uko yakwiyita icyo ari cyo cyose, n'igiteri icyo ari cyo cyose, na karande na kamere iyo ari yo yose, nta na kimwe cya resista ubutumwa bwiza bw'ukuri. Ariko rero hari ubundi butumwa, ibyo bintu byose mvuze bya resista ni bwa bundi Paul yita ikindi, rero ubwo si ubutumwa bwiza bw'ukuri. Urumva bwa bundi bwagoretswe, bumwe butangwa
na wa marayika w'umwijima ujya wigira marayika w'umucyo. Bimwe Paul yabwiye abwira umwana we Timote amubwira ati munsi y'imperuka hazaza ibihe biyobya biruhije ati abantu bazakira inyigisho z'abadayimoni. Bazi ko bakiri inyigisho z'Imana, bakiri inyigisho z'ukuri ariko bakiri iz'amadayimoni kuko ari Satani wigize marayika w'umwijima, hanyuma yarangiza akigwiriza abakozi. Bimwe Paul avuga ngo ni abakozi bitwa ko bagabura iby'Imana ariko bagabura ibinyoma. Abo rero kuko ubutumwa babwiriza butari ubutumwa bwiza bw'ukuri, ahubwo baba babugoretse. Hanyuma Paul akavuga ati ibyo ngibyo ni ikindi, niko abwira abagalatiya ati ni ikindi, ntabwo ari ubutumwa bwiza. Ati ibyo rero iyo babyakiriye bituma babwirwa uwundi Yesu, ubusobanuro bwa Yesu butari nyabwo, bakakira uwundi Yesu, bakakira n'uwundi mwuka. Hanyuma rero barangiza bakaba n'abandi bigishwa batari abigishwa b'umwami Yesu nyakuri. Ni ukuvuga ngo ibyo ngibyo rero nabyo birahari muri iyi si, niyo mpamvu bisaba ngo ube wogejwe ibirenge ufite ubutumwa bwiza nyakuri. Iyo niyo point de départ kugira ngo agakiza kawe cyangwa ingofero yawe izaba ari sawa. Départ ubutumwa bwiza ufite ni ukuri. Ni ukuvuga ngo iyo akomeza kuvuga ku birenge ni nako avuga iyo usomye nko muri Zaburi 111 119 umurongo w'115 yavuga ati ijambo ryawe Mana niryo tabaza ry'ibirenge. Urumva still ni ku birenge, ni tabaza. Ijambo ryawe ni uwo mucyo umurikira ibirenge bya, kuko ibirenge nibyo birimo bikora urugendo rugana ku gucungurwa no gutungana rwose. Rero ijambo ryawe Mana niryo tabaza ry'ibirenge byanjye, ni uwo mucyo umurikira intambwe zanjye. Voilà. Okay, reka ndangiriza aho ngaho kuri kubyo Yesu yakoze hariya. Okay, reka nongereho kandi the ball. Nubwo ntibuka umurongo biriho ariko ni mu byakozwe n'intumwa, aho ndibaza ko ari Petero wabivugaga, avuga ati cyangwa ni Paul quelque chose comme ça. Avuga ati bavuga ku bantu b'abapfakazi, abantu bazajya bitabwaho bafashwa n'itorero. Akavuga ati abo bantu bakwiye kuba, avuga ibisabwa kugira ngo babe bemewe kugira ngo itorero ribafashe. Noneho rero yarangiza akavuga ati babe baragiye boza ibirenge by'abakozi b'Imana. Koza ibirenge by'abakozi b'Imana. Rero ntabwo koza ibirenge ari ukugira ngo abantu bajye kuzana amazi ku ibesani baze boza ibirenge. No, ntabwo ari ibyo ngibyo, ntabwo ari icyo bisobanura. Ahubwo ni ukuvuga ngo abo bantu hari ubwo bakontribuwa kuri evangile, bafite umusada batanga ku butumwa bwiza. Iyo mvuze umusada ntabwo ari umusada w'amafaranga. Umusada w'amafaranga ni kimwe mu byakora umurimo w'Imana, ariko nta nubwo ari nacyo gikuru. Nge navuga ngo nicyo gitoye. Umusada w'ubutumwa bwiza ni ukuvuga ngo ese abo bantu barakijijwe kwanza bo ubwabo n'inzandiko zisomwa. Iyo ni umusada ukomeye w'ubutumwa bwiza, kandi ibyo ngibyo ntabwo bisaba amafaranga. Ikindi, ese ni abantu bari prayerful, ni abantu basenga, biha ibihe byo gusenga, basengera umurimo w'Imana kugira ngo uyu mucyo w'ubutumwa bwiza ugumye hamwe mu isi. Ibyo byose ntabwo bisaba amafaranga, kandi izo nizo nkingi za mwamba, nizo nkingi zikomeye cyane zishyigikiye ubu butumwa bwiza turimo tubwiriza. Amafaranga yo azanwa no kugira ngo bwamamare bugere kure, ariko mu by'ukuri ibi nibyo by'ingenzi. Noneho rero akavuga ati rero abo bantu itorero rirekonesa bakwiye kuba ari abantu bameze gutyo, ntabwo ari abantu b'abapagani bari aho ngaho kazitereyemo, ahubwo bakwiye kuba ari abantu koko bakwiye kubona inyungu z'ubutumwa bwiza kubera ko nabo bari mu butumwa bwiza. Ndibaza ko ikintu kiremana n'ibirenge naba nkirangije n'iki nkweto mwacyumvise. Ni ukuvuga ngo uyu munsi mwese inkweto z'ubutumwa bwiza, ariko en presence ya Yesu genda kwetura, kuko niwe high command, niwe uri komanda mukuru cyane w'agakiza, niwe nyirako. Rero ntabwo njye mubwiriza abandi nkoresheje ubutumwa yantumye, hanyuma iyo ngeze imbere ye ni ukumuremeta autorite. Niyo mpamvu hariya gukwetura byari bihari. Ndibaza ko ibyo ngibyo byumvikanye. Hanyuma nkora synthese kuri iki kirebana no gukweta ubutumwa bwiza arizo nkweto. Ni ukuvuga ngo Imana irimo iratubwira ko iyi ntwaro ari intwaro ikomeye tugomba kuba dufite kugira ngo dushobore kunesha, kubera ko nituba dufite ukuri k'ubutumwa bwiza biri budufashe
biri budufashe kurwana kurwanya uyu marayika w'umwijima ari wo Satani wishushanya akigira marayika w'umucyo no kuvuga ngo turi bugire impano ubushobozi bwa discernment bwo kurondora imyuka no kuyimenya no kumenya ikinyoma iyo gitereye cyose urumva ko ari intwaro ikomeye dushobora kumenya antikristo na message zimuvuga tumenye ibintu bya antikristo tubisobanure ibyo ari byo ibintu byose birwanya Kristo tubimenye ibitera mu buzima bwacu nibigendagenda hirya no hino tube twabibonye kare kuko dufite ubutumwa bwiza umucyo wabwo muri twe tube twabonye aba bakozi b'ibinyoma bishushanya ko ari abakozi ba Kristo kandi atari bo urumva ibyo ntabwo biri busaba impano zidasanzwe ahubwo birasaba kuba wakwese ukwese nicyo kiri nibyo bigusaba tubumenye ubu butumwa bwiza bugoretse ubutumwa bugoretse ubwo ari bwo butumwa tutabwakira turi bumenye umwuka utari wo urumva yuko iyi ntwaro ni intwaro ikomeye ni nayo abantu babuze kubera kudashaka kumenya ukuri kugira ngo bashobore kurondora bamenye aho bahagarara bamenye uwo bakurikira bamenye uwo bakurikiye umwami Yesu wari we bamenye n'uwa mubageza aho wari we bamenye n'abakwese ubutumwa kuko nabo bawukwese urumva niba twese dufite inkweto twa dufite ukuri biri budufashe kugira ngo tube mu kuri kandi turengere ukuri kandi turwanire ukuri mu byo dukora byose voilà nuko uvuga ngo nuba wambaye ukwese izi nkweto mwibuke ni bwa butumwa bwiza bwo kuri nahereye imbere ndimo sobanura kabuzi les grandes lignes imirongo nyamukuru ugomba kubona mu butumwa bwiza kugira ngo nubiburamo uhite biba canceled nuko uvuga ngo imirongo nyamukuru utegereje kumva mu kanwa kumubwiriza uwari we wese ubwiriza kubera ko Yesu yadutumye kubwiriza abaremwe ubutumwa bwiza ntabwo yadutumye kubwiriza ikindi yadutumye kubwiriza abaremwe ubutumwa bwiza kugira ngo uzizera akabatizwa zakizwe rero niba tubwiriza ibindi bitari ubutumwa bwiza ukumva samonirarangiye barabwirije bararangije nta butumwa bwiza bwumvikanyemo mu byukuri ibyo bintu biba byavuzwe ntabwo bari ubutumwa bwiza reka nse nk'uwisobanura aho ngaho gatoya ndacyafite iminota nk'itatu hari icyo nenda gusobanuraho ni ukuvuga ngo yenda ugiye kumbwira uti hanyuma se umuntu nasoma yigishije mu gitabo cya Esteri urugero yigishije igitabo cya Esteri hanyuma se umuntu arabona mu butumwa bwiza ati utabonye mu butumwa bwiza mu gitabo cya Esteri ntabwo mu byukuri waburi babandi bibiliya ivuga ngo bihuse batarahabwa message batatumwe bibiliya ivuga ngo barihuse bagiye ntawa batumye kubera yuko uhereye mu itangiriro kugeza mu byahishuwe bibiri yivuga kuri Kristo n'umugeni nta kindi nuko uvuga ngo mu gitabo cya Esteri hari igishushanyo cy'itorero hariyo igishushanyo cya Kristo nuko uvuga ngo uburyo Imana itabara byose biba bihari bivugwa mu buryo bw'ibishushanyo rero nuko uvuga ngo uguhamagarwa cyangwa umwuka w'Imana mu mutima w'uvuga ubutumwa bwiza nuko ushobora ubasha kumumurikira ku byanditswe byera ku buryo abona Kristo akabwiriza Kristo ntabwo dukeneye kumenya Esteri ntacyo yatugezaho ntabwo dukeneye kumenya Mordekayi ntacyo atumariye haba na kimwe n'umuntu ubuntu nkatwe uwo dukeneye kumenya n'umwami Yesu Kristo ushabasha kudukiza nubwo butumwa bwiza bugomba kubwiriza bukaba ari bwo bugenda muri iki kirere kugira ngo bushobore guhangura ubwami bw'umwijima bwose bwo hasi rero ni ngombwa ko mukanwa kubwiriza agomba kuba afite umwuka w'Imana umuyoboye kugira ngo ashobore guhuza ibyanditswe n'ukuri ntabwiriza ibishushanyo ahubwo akabwiriza icyo byashushanyaga aricyo Kristo n'itorero Imana ibaho umugisha tugerageza kumva ibyo ngibyo ndibaza ko umwuka wera bisobanura kurenza uko mbivuze reka dusenge mu izina rya Yesu data muremyi wa byose mu izina rikomeye ry'umucunguzi wacu Yesu ndagushima kuko ari wowe ukiza ni wowe mucunguzi nta wundi mucunguzi atari wowe ariko waduhaye akazi gakomeye wo kugira ngo mwami ngo wiyungire n'abantu muri twe tugasa nkaho tuguhagarariye mu mwanya tugasa nkaho ducungura abantu mu izina ryawe niyo mpamvu waduhaye inkweto mucunguzi wanje
uduha inkweto z'ubutumwa bwiza tugendana igihe cyose, ari nazo urimo udusaba n'uyu munsi ngo ntituzambare kugira ngo dushobore kugenda muri uru rugendo, kugira ngo naho haba hagoranye ako dushobore gutambuka. Mucunguzi wanjye rero, nciye bugufi cyane mu izina ryawe, ngusaba ngo usobanure ibyo twize kurenza uko nabisobanura, kandi ubu butumwa bwiza ushobore kubwambika buri umwe wese uko kuri kwabwo, kugira ngo ubwo watubwiye ko tuzakandagira inzoka na scorpion n'imbaraga zose z'umwijima, nta kindi cyatuma tuzikandagira ahubwo n'ubwo butumwa bwiza butuma dukandagira, twakandagira tugahamya tugashobora kwica umwanzi wacu. Mwami, ibyo bisobanure mu mitima yacu twese, kugira ngo bishobore kuba bizima, tugire ubuzima bwabyo muri twembi, sabye mu izina rya Yesu Kristo. Amen.